duteraniye muri kino kiganiro noneho muze kunyemerera duhe umwanya kandi twakire umutumirwa wacu ni Amani Steven nkuko na gembi garukaho n'umuyobozi wa FCDC kandi akaba umuvugizi wayo reka tuze kumwakira tunamusabe kubanza kwibwira abatumirwa ndetse n'imbaga iteraniye hano Amani Steven ni muntu ki ni umukongomani wavutse ryari kugira ngo tuze kumubaza ibindi bibazo ariko yamaze kuduha ishusho ngari Amani Steven ninde umuvugizi wa FDC murakoze murakoze kumpa ijambo ndabasuhuje mwese mugerageze mwegere telefone muzamure mic ndumvikana hano ya turakumva mu buryo bwo hasi sinzi niba wazamura volume okay nitwa Amani Steven sinzi niba ndi kumvikana neza reka mbaze audience muramwumva neza ya ntago bakumva neza egera telefone noneho ki uzamure ka volume twumve ko twakumvikana okay sinzi impamvu kabisa ariko je ndi kubumva neza yanje okay no ongera ijwi kugira ngo mukomeze Okay. Ni Amani Steven hano ndakeka ko ijwi muri kuryumva neza. Très bien. Okay. Ndu mukongomani wavukiye imasisi ahitwa imweso. Ndakeka benshi hano murahazi. Ariko abakurambere banje bakaba bakomoka muri territoire yango kera yari groupement ya Byahi ubu yabaye quartier Bujovu ite iyo groupement yabaga nayo muri cheferie ya Bukumu ariko ubu bayishize mu mujyi wa Goma muri Komini aho niho abakurambere muri village bita Murambi sinzi niba muri kunyumva kugira ngo nkomeze turi kubose nkuko narindi kubivuga nkomoka muri Congo muri territoire ya go cheferie ya Bukumu village Murambi groupement yari ya Byahi ariko ubu Byahi yabaye quartier Bujovu iri muri commune ya Karisimbi ariko kera yari muri territoire ya Nyiragongo aho ni mu mujyi wa Goma ku kibuga cy'indege aho niho abakurambere banje bakomoka ariko nge nkaba naravukiye imweso muri territoire ya Masisi ndakeka ko presentation niyo so navutse muri 1982 aho ngaho imweso mfite abana batatu umuhungu umwe n'abakobwa babiri ndakeka ko tudatinze twakomerezaho iyo presentation ndakeka ko ihagije usibye ntago nashize bya ibindi turakomeza experience yanjye cyangwa ibyo nakoze bo ubwo turakomeza nyuma merci Yes, murakoze cyane bwana umuvugizi
mikro yawe ifite ama echo ugerageza ufunge mu gihe duhaye umwanya okay thank you kuko tuvuze amajwi ari ahita tugarukira biraba nkanyira mu bande reka tugushimire bityo rero mutubwiye muduhaye presentation yanyu kandi mutuhaye ishisho ngari y'amavu n'amavuko aho mwavukiye ibintu byiza cyane ariko bwana umuvugizi iyo audience irahangaha yifuje kumenya imaze kumenya muri bande mukoriki wenda ni kibazo kiribuze gukurikiraho ariko tukajya kubyadu uraje nshinga cyane uyu muryango wa Front Citoyen pour la Dignité du Congo uyu muryango muze kutubwira mu mwanya mugiye gufata wenda muduha presentation mutubwire uyu mukora mute mwatangiye ryari yavutse ryari yavutse kuye mpamvu ikindi kibazo umuntu yaza kwibaza iteganya ite gukorana n'uyu muryango wa AFC 23 ese mwabonye bafite intege nkeya mushaka kubongera mwimbaraga cyangwa se kubunganira ibi bintu n'ibibazo wenda nkangiye we kino kiganiro numva twabanza guheraho kugira ngo n'abari muri audience baze kumva neza impamvu ya kino kiganiro bwana umuvugizi wasubira mu kibazo gato yes uramafunga mike narimba genti tumaze kumenya neza uri we ariko reka twibande kuri umuryango wa Front Citoyen pour la Dignité du Congo mubereye abavugizi ese uyu muryango watangiye ryari wavukiye he wavutse kuye mpamvu ikibazo nsorezaho ese uteganya ute gukorana na AFC bar M23 okay merci ndashaka kwisegura kuba dukurikira kuko ndashaka gukora melange y'indimi rumva twe twavukiye Congo ikinyarwanda ni ururimi rwacu rw'ababyeyi bacu ariko majorite y'abantu bavukiye muri Congo benshi cyane cyane urubyiruko urwo rurimi ntago turukamiritse cyane nous ne maîtrisons pas parfaitement la langue kinyarwanda donc nous allons un peu mélanger le langue wenda aho bitunaniye mu kinyarwanda turaza gushiramo n'igifaransa aho bitunaniye mu gifaransa dushire ne nuselo multilingue en bref so sinzini bamunyemereye ngo tuze kumelanja umuntu ufite wenda ba host na ba co-host mufite ubwo bushobozi muzajya munyunganira mu interpretation gusobanurira kugerageza gusobanura kuko ndavuga cyane byinshi mu gifaransa so muzajya mumfasha kubivuga no mu kinyarwanda kugira ngo abari hano batwumva babyumve neza okay tutari twajya kure ibibazo umbajije ni byiza FCDC ndashaka ko nyintroduiza kwanza je vais introduire le FCDC le Front Citoyen pour la Dignité des Congolais quand on parle du front mwese murabyumva qu'est-ce que un front nurugamba twe twiyemeje kwinjiramo ariko ruri citoyen donc Front Citoyen d'affiter imbunda donc ni front n'urugamba rw'abaturage n'urugamba rw'umuturage yeah n'urugamba rw'umuturage muranyumva gatanu kuri gatanu okay
nurugamba rw'umuturage nyine amaso ye aha ayahanze agaciro ke. Uwo muturage yinjiye mu rugamba kugira ngo yihe agaciro. Niyo bref ya FCDC, Front Citoyen pour la Dignité des Congolais. Donc guhesha umuturage w'umukongomani agaciro. Donc le FCDC est un mouvement social et politique. Hagwari politique gusa, turi social aussi. Nkuko mwabivuze twebwe turashaka kwadera kuri M23. M23 c'est un mouvement politico-militaire. Mais le FCDC c'est un mouvement social et politique. Hago turi mouvement politico-militaire. Ako twe turi un mouvement social et politique à la fois. Urumva ko iyo tuvuze social ni ibintu byerekeye abaturage bose muri rusange mu buzima busanzwe mu mibereho yabo byose noneho mu buryo bwa politique. So iyi mouvement yavukiye muri Ottawa kuko ni mouvement c'est un mouvement ivanzemo abakongomani batuye mu mahanga cyane nibo bayitangije itangirira muri Canada ahitwa Ottawa. So urumva ko no muri video mwabonye twababwiye ko na abayobozi bayo benshi bari mu mahanga. Donc c'est le diaspora congolais n'abakongomani batuye hanze y'igihugu kandi benshi bagiyeyo bajyanyweyo suko babishakaga ariko benshi bagiyeyo kubera ubuhunzi bahunzi wabo. Mena FCDC yaje kuvuka nyine abo bantu bahunze iyo diaspora y'abakongomani benshi bahunze nibo bagize igitekerezo cyo kwicara bwase twataha gute ni gute twabaho nk'impunzi aho turi mu buhungiro à l'étranger kubaho en exil jusqu'à quand. So igitekerezo cyaraje kugira ngo noneho abo bahungu bose n'abakobwa bahaguruke mw'urwo rugamba rw'abo baturage bose bashaka kwihesha agaciro nk'abantu bose. Sinzi niba nsobanuye ibibazo byose cyangwa niba hasigayeho icyo kuvuga nakomeza. Yes, murakoze. Mugize mutya muti n'umuryango uri social ni mouvement uri social udafitanye udashimike udafite ishami rya gisirikare byumvikane ko ari yo mpamvu mugiye ku joininga AFC bar M23 bafite ishami rya gisirikare mukaba muzanye contribution twavuga ko ari social niba nabyumvishe neza mukavuga ko n'umuryango wavukiye muri Ottawa. Ahangaha bwana umuvugizi tukiri kuri iyi presentation umuntu yakwibaza ati ese wenda nk'umukinwa cyangwa se undi mukongomani wenda utemera uyu murongo AFC yabatse i diaspora iteite comment vous avez initié iki gitekerezo mugashinga uyu muryango. Okay, ndakeka ko icyo kibazo maze kugisobanura. So umukinwa wese cyangwa undi en fait FCDC ntabwo ari parti politique y'abanyekivu gusa urumva ko c'est la dignité des Congolais en général. Ce n'est pas la dignité de quelques Congolais mais c'est la dignité des Congolais en général. Donc le FCDC est un mouvement social et politique. Et il est dédié à la promotion des valeurs démocratiques, de la justice sociale
et l'émancipation économique du peuple de la République démocratique du Congo. Ndakeka ko abumva igifaransa mbivuze muri en bref abo bakinwa bari hano muri espèce tout ce monde là qui n'écoute pas ou qui ne parle pas le Kinyarwanda, je pense que ils ont aussi quand même compris l'introduction que j'ai faite pour le FCDC. D'accord. Merci bien. Ah, reka tubaze ikibazo wenda utabashe kukomozaho. Twabajije duti ese mugiye gukorana na AFC bare 23 gute niye contribution mujyanye mu gukorana na AFC. Okay. Urakoze ku kibazo gukorana na AFC. AFC ni alliance, navuga ngo ni plateforme, ariko ni alliance irimo abantu benshi. Abantu benshi bafite ubwenge, niyo mpamvu ubona na M23 irimo. Ubusanzwe twebwe kera iyi FCDC tari yabaho twari dushigikiye kandi turacyashigikiye ibitekerezo byiza byo gutaha iwacu. So urumva ko umuntu wese uri inyuma y'ibitekerezo nk'ibyo byo kurestora dignité y'abakongomani, kuko kuba mu buhungiro c'est indigne, kuba discriminé c'est indigne, ce n'est pas la dignité. Urumva ko AFC yahisemo kuza gufatanya na M23, yari yaratangiye iyo front iri militaire et politique, natwe tugasanga turi mu iyo meme front iri sociale. Bana muvugize abantu bari kumbwira yuko batari kumva ijwi ryawe. Sinzi niba telefone cyaginze kuri ku muriro. Oya, ntabwo icaginze pe, ariko wowe uri kunyuma. Mwenda ndabumva neza. Sinzi impamvu abandi batari. Wowe buriya ni ufite ikibazo cya network, ndumva mwakomeza. Kuko jyewe ndi kubumva, niba wowe uri kunyumva sitadire ndi kumvikana. François, nawe ntabwo uri kunyumva? Genda kumva cyane nta kibazo. Okay, merci. So gukorana na AFC nuku contribua. Urabizi twiyemeje kuadera kuri AFC kuko twasanze bafite ibitekerezo bigendana n'urugamba dufite rwo kurestora dignité y'abakongomani. Iyo front M23 ifite na bari abandi bose bari muri alliance Fleuve Congo, twasanze turi mu butaka, ubutaka bwiza. AFC ni ubutaka bwiza, twabonye ko twe turi imbuto, undi nawe ni imbuto, undi ni imbuto, twese twahuriye mu uwo murima AFC. Avuga okay, iyi mbuto tuyishize mu ubu butaka AFC, imbuto izakura neza kandi abaturage bazabona amatunda yayo, na niyo mpamvu twahise kujya mu bwo butaka bwa AFC. Nyine ni nk'umurima, M23 ni imbuto, abandi ni imbuto, na FCDC ni imbuto. Urumva ko twahisemo kuadera kuri AFC kuko twisanze turi muri bain yacu, nkuko abantu babivuga. Nous nous sommes retrouvés dans notre bain. So taba na handi hanu twari kujya kuadera cyangwa gukorana n'abantu tutisanzuye, twiyumvishe kwisanzura na M23, twiyumva kwisanzura na AFC, niyo mpamvu twahisemo gukorana nayo. Sinzi niba
bisubije neza cyangwa niba mutumvishe neza ndasubiramo. Yes, murakoze cyane. Yes, murakoze cyane. Ndagira ngo birumvikana kandi n'umwanya mwiza gukomeza kuba twakubaza ikibazo mu gihe mukiduhaye uyu mwanya. Ndagira ngo tuganire ku kijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge, unité et réconciliation na impact mu gihe kizaza bifite ku gihugu. Ikindi kibazo wenda nabaza muri abafatanyabikorwa nk'abafatanyabikorwa AFC, mu gihe AFC bar M23 bamaze kugarura umutekano, mufite iyihe mirongo migari, niyihe mirongo migari yanyu n'umusanzu muzatanga muri coalition nationale igihe cyose? Mvuga yuko abangaba bafashe umuheto, bafashe ya mbere mu kurwanya politike mbi no ku ya Kongo yamaze kwarika imbaga ikaza, hakaba hari victime ya discrimination, hakaba hari victime y'amacakubiri nk'uko nari mbivuze ku bakongomani bose. Umusanzu wanyu uze no kudusobanura kuri iki kibazo cyakunzwe kuvugwa cya Congolité. Turabizi neza ko nk'umuvugizi usobanukiwe constitution, itegeko nshinga rya Congo, muze gukomoza kuri ibyo bintu bwana umuvugizi. Ok, merci. Dufite ibintu byinshi byo gukora. Ubwo lite turimo Imana izadufasha kandi tuzatsinda tugere kuri objectif yacu. So dufite objectif nyinshi, dufite n'ama plan stratégique menshi, voyez. Donc parmi nos objectifs, parmi nos plans de contingence, le plan stratégique que nous avons, dufite ntago ndi buvuge zose, ariko ndashaka kwerekana bike byerekeye ibintu du planninga, ibyo ibizaba ama preoccupation yacu nitumara kugera ku objectif. Hari ikintu d'abord cya demokarasi. Donc le FCDC va reposer sur le valeur fondamental. Et parmi ce valeur fondamental, harikintu cha demokrasi cyane, la démocratie et les droits de l'homme. Iyo izaba cheval de bataille ya mbere yacu. Icya kabiri, tuzibanda kuri justice sociale et l'égalité. Hazaba autonomisation ya développement économique. Sinzi niba mu kinyarwanda nyine biragora, ariko ndakomeza ababyumva barabyumva, abatabyumva baraza kwandika nyine aho ngaho muri comment. So host azajya areba ukuntu ya interpreta cyangwa abako host. Je disais il y a la justice sociale et égalité. Il y a l'autonomisation de développement économique, la transparence et responsabilité, hariho inclusion et diversité, hariho mu bikorwa tuzakora nitugera kuri tere nk'ama parti politique menshi, yo hari ibintu batumvikanaho na leta cyangwa ibintu hazabaho résistance non violente et protestation pacifique. Nk'ukuntu imigaragambyo yose ibaho iri pacifique, ibyo byose bizajya bikorwa natwe. Ariko hariho ama priorité stratégique twibanzeho nkatwe FCDC kugira ngo dukomere.
ariko tutari twa kuko nta yo wari wambaza ntabyo wari wambaza kwa yo ma priorite yacu ukuntu turi gukora imikorere yacu pour l'instant. So ndashaka gukomeza ku bibazo wambajije icya nyuma numvishe si la congolité je sais pas wabaje nka bitatu so icya kabiri wagisubiramo nka gisubiza bo kugira ngo byorohe neza reka tuguhe umwanya wisanzure noneho ibyo ufite kuba wavuga kuri Front Citoyen pour la Dignité du Congo bivugaho byose nk'umuvugizi noneho sinzi niba uza kuduha umwanya tukagira ibibazo twakira muri audience bibiri bitatu bingahe se nabyo kaza kubisubiza ariko ufata umwanya uvuge kubyo rwose ushaka kuba watumenyesha FDC yariyo imigabo n'imigambi yayo nizo priorities zayo mufite ari ubu ngubu cyangwa n'igihe narimaze kuvuga igihe AFC M23 yaba yamaze gukiraringa ikibazo cy'umutekano no kugarura agaciro ku munyekongo nk'uko babivuga ndagira ngo wenda ufate uwo mwanya uhagije kugira ngo ntidukomeze wenda kuba twakurogoya mu kubaza ibibazo byinshi ahubwo uduhe iyo presentation iri general noneho tugaruke twakira audience niba hari ibibazo bafite kuba bakubaza nk'umuvugizi murakoze.